Nshimira umutoza wa peri kandi ikindi nkagashimira Manzi Thierry kandi nkagashimira namwe mwaje kwifatanya natwe hano. Ushobora kuba ukunda amakuru y'imikino agezweho, ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa. Uwingabire Olivier Tangshaka nkakaba nemera Manzi Thierry kandi nayo nkakifuza kuzaba nkawe. Subiza Manzi Thierry. Karindwi. Karindwi se wenda asobanura nk'undi mwana utazi karindwi cyari cyo ubukina wataka tsinda. Nk'umukinnyi se ukunda muri aba ngabo bari gukina hano ni Manzi Thierry. Nta wundi se ubundi ukunda uburyo wenda akina ukunda cyane se? Trebere. Manzi Ibere. Gatatu nyine ni umwanya ukinwa inyuma udefande ku ruhande rw'ibumoso. Kugira ngo umuntu akine bisaba iki? Kugira ngo umuntu akine bisaba iki? Wenda abakoresha ukayi kagura. Abakoresha umoso. Kuvuga umupira uje mu ndyo ntiwawutera? Wawutera ariko nyine abakina cyane baba bakoresha imoso. Amakuru yawe? Ni meza. Umeze ute? Umeze neza. Ufaniye ikipe ze mu Rwanda? Apele. Apele yatsinze se urumva neza? Ndishimye. Igikombe muzagitwara? Kubera iki? Kubera ukuntu itsinda. Harya twe kwitwa? Cyubahiro Olivier. Kino kuwe mwanya? Nyina kuri gatandatu. Kuri gatandatu ni nk'abana baba bari mu rugo bikundira filimi batazi gatandatu ibyo ari byo barangira ahantu mu kibuga umuntu ukina gatandatu avaga nyine abagenda inyuma ni abadefanda akajya imbere akataka akazaza anagaruka imbere. Kuvuga ngo uri nk'hagati mu kibuga ujya imbere unagaruka nyine? Ntabwo se kwa kundi ubugarutse ushobora nko kugongana n'abadefanseri bawe? Byashoboka biba rimwe na rimwe. Iyo mugonganye bigenda gute? Ushobora kugira nk'ikibazo. Hanyuma hajya tubwira ngo witwa? Olivier. Ni gutya mpamvu muri kugura amasimipira hano ku kibuga muhura n'abakinnyi ba Manzi Thierry ba Sarupongo ba Danny Usengimana bose mugahura mwumva mwe mumeze gute? Kuko hari abandi bana baba barabuze ukuntu babareba ku mafoto gusa mwe murababona mu nyirwana nabo muranabazi mwumva bumeze gute? Turatumva twishimye. Niwe mukinnyi ufana hano mu Rwanda? Niwe mukinnyi uvuga ati abandi bose arabarenze? Nawe ndabona. Nta mukinnyi uvuga ati uyu nguyu ngenda mufana mu Rwanda nini ararenze ya nakina n'i Burayi? Mangwende. Hanyuma se tubwire harya batubwire ko gama wa gatandatu primaire icyo kigo Remera Katolika. Hanyuma urigukana kino ubifatanya gute? Siko hari abana twahuye baratubwira ngo ntabwo ngo bakiga ngo banakine, usanga nyine bari kuguruka n'ababyeyi banze kujya kwiga bashaka gukina. Tugire wowe ubigenzi te kugira ngo wige unake nyine. Mfata igihe cyo gukina umupira n'igihe cyo kwiga nkabitandukanya. Wenda nko ku wa mbere nkiga kugeza ku wa gatanu nkiga, ku wa gatandatu nkakora homework baba baduhaye ubundi tukazaza tubona kujya gukina. Amakuru ni meza. Nitwa Dushimimana Pacifique. Rimwe. Nyine hari igihe tuba turi gukina nyine nko mu rugo nyine mu gace tugakina mu ipoto nyine nkabona ndabizi nanjye nkumva ndashaka gukina nyine mu izamu. Nyine tuba twumva ari ishema nyine dutewe, tukumva nyine natwe ejo hazaza hacu ari ukumera nkabo. Banyita Manishimwe Olivier. Ukina hano mu gace? Niga ikigo bita Jess Lewis, nkaba niga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye. Nkoresha uburyo bwose buri kimwe cyose nakibonera umwanya. 14. Nka discipline nicyo kintu cya mbere no kongera umupira wacu.
munino match twari bado hano mu mikino ivuga twende afite amakuru ahamanuka menshi. Rwabugire Omar. Njewe nyina umunani. Nyishagaye Frank. Atake. Kishinya tuba twishimye tunabareberaho ukuntu bakina kugira natwe tuzabigireho dutere imbere natwe. Njye mu gatatu. Segonderi. Gukina umupira hari abana tuganira nabo bakatubwira ngo gukina uniga ntabwo bishoboka. Wowe urabikora uriga ukanakina tugire. Wowe ni irihe bamukoresha kugira ngo uyige unakine kandi ntibiteze. Nyine ubihe mu mwanya wabyo ufata igihe cyo kwiga ugafata n'igihe cyo gukina. Banyita Niyonkuru David. Niyonkuru David wari uri hano uri kureba amasaha kuri match ya APR na Bugesera. Ni uwuhe mukinnyi wagushimishije? Omborenga. Ukunda ukuntu akina? Wowe si ukina uwuhe mwanya muri mu gacinya? Karindwi. Umuntu ukina kuri karindwi se aba ameze gute? Atsinda ibitego akanataka agatabara n'ikipe yiwe. None se ni uwuhe mukinnyi wenda ukunda hano mu Rwanda nyine kubera ko muza hano Omborenga. Omborenga se uretse Omborenga wenda nk'undi mukinnyi nawe wenda uvuga ati nawe ararenze. Na Manzi Thierry. Wowe se mu gukina umupira urabikunda byayo baragushyigikira? Ikipe mukina mo sitwa gute? Bita Agaciro Football Club. Umazemo igihe kingana iki? Umazemo igihe nk'amezi atatu wenda. Amazina yanjye nitwa Byiringiro Gadi. Cumi n'ine. Uriga? Wa gatandatu. Primeri? Twabonye hano muri kuramasa kuri match ya APR na Bugesera. Iyo mubona abakinnyi wenda bakuze bari gukina hano, mwumva nyine mubyakira gute mu mutima wawe? Numva nishimye na discipline. Ni ibyo ngibyo. Wowe hano mu gace ukina kuwe mwanya? Ukina kuwe mwanya? Gatandatu. Gatandatu. Witwa nde? Ndamukunda Samuel. Mu rugo nyine ukoresha time table ugomba gukoresha nyine hakagira umwanya wo gukina n'umwanya wo ku ishuri. Banyita Ishimwe Prince. Ishimwe Prince. Ukina mu gaciro ukina kuwe mwanya? Kuri gatatu. Kuri gatatu wenda hari abana baba batazi iby'umupira. Kuri gatatu ni hehe wenda barangiza? Kuri gatatu ni ahantu wakinisha imoso ushobora kwataka ukajya gutsinda cyangwa ugatabaranyiza. Tuba tumeze neza twishimye tukumva natwe twazaba nk'abo tugakina umupira nk'abandi. Harimo Kereva, ababyeyi banjye, kuko ababyeyi banjye nibo banyishyurira ishuri abasha kwiga neza, nanjye nkabona nuko njya gukora imyitozo. Mama na papa na koca n'inshuti zanjye dukinana mu gaciro. Ndahera nyine ku muryango wanjye papa na mama na barumuna wanjye nyine na bashiki banjye n'abandi bakinnyi nyine dukinana mu gaciro n'abandi bantu nyine banzi muri rusange. Nta ababyeyi banjye nyine na koca. Ababyeyi banjye, inshuti zanjye za hafi, abo nyine twirirwana mu buzima bwa buri munsi, na koca wanjye n'undi bita Safari Ibrahim, n'umutonto wanjye. Hanyuma tubwire nk'abantu batanu bifuza umwaka mushya. Nifuziza papa, mama, koca wanjye n'abandi dukinana. Wa mbere ni umutoza wa APR Edil Muhamadi na koca wanjye Rwibutso Kereva n'ababyeyi banjye muri rusange. Tuzashyiramo ingufu nyinshi muri make n'ibyo. Kereva,
Mukunzi Yannick na Manzi Thierry. Umborenga na Manzi Thierry na Rugwiro Elif. Ababyeyi bawe siko bavuze. Na papa na mama. Mbere ndafuza koca n'ababyeyi bambyara n'abarimu n'abana b'inshuti zanjye. Nshimira umutoza wa Peri kandi ikindi nkagashimira Manzi Thierry kandi nkagashimira namwe mwaje kwifatanya natwe hano.